Yes, reka nongere nguye ikaze nizere ko umeze neza kandi gahunda zawe ziri kugenda neza cyane ni TV kugezaho amakuru ya showbiz kandi menshi ndagenda nkubwira uyu munsi turaza kuganira byinshi bitandukanye ariko ushobora kumva ese makoro yavuze iki ku munyamuziki ukomeye hari amagabo menshi yamuvuzeho nge nitwa MC Robert Boy TV ikomeje gukurikira nababwira ngo wowe sangiza abandi yino chaîne basangiza ukora subscribe ndetse umaking a share ku bandi bantu bawe ndetse n'abantu ba hafi bawe ye namaze kubisoza wowe se ugezeho ubikora hanyuma natangiye nkubwira hari umugabo witwa Jacob de Sivaro uherutse kwitaba Imana ubita President Macron wa France yavuze ati n'umugabo ukomeye n'umugabo utazigera yibagiranwa na gato muri showbiz ndetse n'ibikorwa bye byivugiye ni ibintu yasubiyemo mu Rwanda umuhungu wari umaze igihe adakora music yakoze imiziki myinshi cyane ariko arongera arayikora koko uwo ninde uri kumva arinde bamwita Umutare Gaby yahise asubiza abantu bavuze ko yahagaritse umuziki kuva Umutare Gaby yakwimanukira muri Australia n'umuryango we ntiyongeye kugaragara mu bikorwa by'umuziki ndetse n'ibintu byatumye benshi batekereza ko yaba yarahagaritse ubuhanzi ahanini bitewe nuko nta ndirimbo nshya yagiraga ku isoko uyu muhanzi yavuye mu Rwanda ari mu bakomeye ndetse ari mu bahatanye n'irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar Umutare kweri ni umuhanzi w'umuhanga byatari ndetse afite n'impano yatumye yishimirwa mu gihe gito arakundwa karahava ku buryo kuba yari amaze igihe adasohora indirimbo nyinshi cyangwa indirimbo n'imwe abantu baketse ko ashobora kuvuye mu muziki ntabwo ariko rero bimeze ntabwo yava mu muziki kuko ubu ngubu hari umuziki yakoze hari indirimbo yakoze ese iyo ndirimbo ni iyihe we nakubwira ngo byose urabyumvira kuri City Boy TV ntabwo ari ibyo byonyine ndibuze kukubwira ushobora kumenya hano pode zitandukanye ni byinshi cyane Platini aka P ubu ngubu bari kubarizwa mu gihugu cya Nigeria afite ibikorwa yagiyemo hari amasezerano ari gusinya byose ndaza mbikuvira imuzini muzingo wumve se Platini ari gusinya amasezerano agiye gukora n'iyi label mu gihugu cya Nigeria ibyo byose uraza kubyumva cyane hanyuma Ngarambe François yarazwi cyane muri showbiz Nyarwanda n'umugore we kubera urukundo rwabo rutangaza abantu benshi yamwandikiye ibaruwa rero nyuma y'imyaka 29 amukoye man ndaje mbikubwire byose wumve ase uyu mugabo ni muntu cy'ubundi before twinjira mu rukundo rwabo byose we ntuze kujya kure City Boy TV cyabigufitiye kandi byinshi cyane kabisa indirimbo nshya ya best ishingiye ku nkuru mpamo y'abasore batatu bagize itsinda rya Harmon yageze hanze kabisa besto Harmon n'abahungu nabo n'abahungu batatu bagize itsinda rya Harmon nyine rero ubwo indirimbo yabo yasohokaga bakaba barayise besto ishingiye ku nkuru mpamo y'ubuzima bw'urukundo ese urukundo nuruhe nibo muri rusange cyangwa n'umuntu baririmbye uri mu rukundo it's a true story man we ntujye kure ye nitwa MC Robert yini City Boy TV menya byinshi ku makuru ya showbiz uza uyarebera hano kuri uyarebera hano kuri City Boy TV so aremuko yifurije uruko ridashira Jacob ashima Imana ko yamubashije yatumye amenyana nawe umugabo n'umunyabigwi so wowe making a subscribe ukore share ndetse na comment kugira ngo utubwire se urifuza amakuru yande byose ndaje mbigemo mu gice cyacu cya kabiri kandi wowe nababwira ngo ntuze kujya kure ayo yose nakubwira agenda nyava imuzini muzingo maze nyazingure koko kuri Sport TV yari twaye MC Robert kandi n'ibyinshi uzagenda wumva ndazabwira Umutare Gaby indirimbo yakoze ese yabwiye icy'abanyarwanda byose nagiye mbikubwira wowe ntujye kure ya TV yawe bakaba ari City Boy TV my name is Robert ndabakunda cyane